nuko ku itariki 11 mu gitondo barinjira abasirikare bambaye amashene y'imbunda ahantu y'amasasa ahantu hose bafite imbunda baraza basaka kiliziya basaka mu nkengero zayo mu rutoki hose ahashoboraga kuba umuntu yakwihisha barangije bakingura interahamwe noneho zitangira gutema nagize amahirwe nkubitana amaso na mama ampa amafaranga 1,400 n'amafaranga 5 arambwira ngo genda nurokoka uzamenye barumuna bawe bose mbere uko munsi badutemaga abasirikare bagose kiliziya ariko imbere abategetsi bakazana amariste bakonseye kugira ngo babanze kureba ko abo baticiye masegiteri yabo bari aho ngaho amariste bakayasoma abo nabashaka kumenya ni konseye wacu bitaga Bizimungu Jean ndetse n'uwakiziguro bitaga Kamari abo nari mbazi baratema nyine bararuhama marasaba menshi yivanga n'amazi y'imvura umuntu umwe aza kunkubita ikibando mu mutwe nambwira ngo ufite amafaranga sha ntabwo mbizi niba yari yabonye bayampa cyangwa ni uko yambajije bari batwicaje mu matsinda amatsinda amwe ari ahandi ari ahandi mu itsinda aho narindi rero nari nicaranye n'umusore batemye ndetse n'umudamu wundi batemye afite umwana nkora mu mufuka muha amafaranga 400 arampagurutsa nyicaza hariya noneho nitegera neza aho batemeraga abantu kuko bahise bamutwara ngo si icyo twakuzaniye tuza kugera aho ngaho haturuka abandi bantu baravuye mu yandi matsinda baradusohora tugeze hanze naho dusanga barimo gutema abantu kuko hari n'abandi bari bahungiye ku bitaro bya Kiziguro biri aho ngaho hafi hanze rero bafata umugambi wo kutujyana ku rwobo rwa Kiziguro ni urwobo rurimo 500 n'uvuye aho kiliziya iri rwari rwaracukuwe ngo mu mwaka w'1972 bashaka amazi n'urwobo rurerure cyane ariko ndaza kurugarukaho ntibarufunga barugumisha aho ngaho imirambo imaze kuba myinshi rero bafasha abasore b'abatutsi bagatema papa wawe bakamucamo ibice bagashyira ku ngorofani ukamujyana kumuta muri rwa rwobo jyewe ntabwo nemeye ko banjyana ku mwobo baradushoreye mva mu murongo ndiruka ngeze imbere umugabo andasa umwambi ubwo amahirwe ntiwinjira ahubwo urakubita ariko mva amaraso ngo aho ngaho hari abantu benshi barimo kwiruka babica nuko biza kurangira rero bibugorobye abantu babisha ari benshi ikiziguro kugira ngo mubyumve neza hari hari abo bitaga IDPs bano bantu bari barahunze ahaberaga urugamba hari interamwe za gatete zicaga hari interamwete n'abandi baturage bari bayobotse hanyuma hakaba n'abo bantu bari barabo rero bicaga n'abantu barabaryaga ntago bicaga gusa biza kurangira umuntu ankuye hahandi ajya kumisha munsi y'urutara umugabo Imana izamuha umugisha niba akiriho simbizi amisha munsi y'urutara ariko arambwira ngo uceceke nuvuga umugore wanjye arakwica muri urwo rutara nduraramo mu ijoro haza kuza ikintu cyaka kiramurika barakangarana bavuga ngo nibikira mare waje guhorera abantu bishe ikiziguro bukeye byagaragara yuko hari ku muhanda neza abahazi hafi yo mu ndatemwa hari ku muhanda abasirikare bazamuka bakomeretse cyane abandi bakurura imbunda ubona yuko batsinzwe bikomeye baravuga ngo nimuvaho mugende tugenda muri icyo kivunge bavuga ngo tugiye Tanzania mu nzira nongera kwisanga kuri bariyeri yari ikozwe n'imirambo gusa y'interamwe za gatete hagati ya Kiziguro na Kiramuruza aho bitaga ku ruhombo aho nsanga hari undi muryango w'abantu nk'umunani barambitse hasi bagiye kubatema nanjye narimo mpunga bo muri wa muryango wa mugabo wari wampishe abantu babo barimo kuvuga ngo muri cyaka gatutsi tugateme nari mfite amaraso ahantu hose navanye mu kiliziya nuko ngize Imana mbona abantu bagiye kwica ndavugana nacyo ubwo ndapfana nabo ndambararaho interahamwe imwe iza kuvugira ba bantu nahasanze bari bene wabo ariko umusaza wabo Gahigi yari yabwiye abana be ngo muramenye ntihagire umuntu wica umuntu kubera rero atasaga n'abandi bari bamaze gufata imihoro nawe baramufata ngo bamwice barahankuye barahabakuye umwana w'umukobwa bita Kayitesi araza ndambara hejuru aravuga ati muragatsindwa mutanyicira umwana ankuraho nuko
mbana uwo muryango umusaza ahita afata umwanzuro yuko asubira iwabo i Muhura dusubira nayo tumarana amezi atatu hagati muri amezi atatu habayemo ibintu byinshi ariko mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu nza guhura n'abasirikare ba FPR Inkotanyi bakagira Imana umugisha umusirikare twahuye yari umwe mu bantu twari twahunganye yaraciye muri giti ahura n'Inkotanyi kujya mu gisirikare nyine hanyuma turamenyana akambaza ati niko sha kanaka waramubonye ni naramubonye ari ese yarapfuye abambaje bose nuko aza kurira arize nanjye ndarira ariko uko arari mu kazi arambye ati singutwara uyu munsi ati nzohereza abandi bantu bagutware nza kumenya ko imuhura hari inkambi y'abatutsi bari barokotse baza kuvayo barantwara mbayo igihe gitoya batujyana Rutare hari baduherekeje n'imodoka y'abasirikare hari indi nkambi tuba mu kigo cy'imfubyi kuri komine Rutare abahazi nyuma nza kugaruka imuhura hari naho nahuriye na Masenge antwara Kigali nayo yimureba twayegezemo ari umujyunuka w'imirambo twe dutuye hari hafi ya Stade Amahoro nararwaye bikomeye ndwara ibintu byo kubona ba bantu twari kumwe ikiziguro ndwara gushakisha ba barumuna banjye mama yambwiraga bakanjyana kwa muganga kuri Stade Bamintwari bakaduha imiti ya malaria numva Kigali biranze nisubirira mu cyaro mbayo nza kuva mu cyaro nza kumenya na mama wacu banza ni Kigali ndi gahari kuri apade ni kwa gatanu wa gatandatu primaire ndabitsinda banyuriza kuri Saint André ariko biza kurangira ngiye kwiga muri College Adventiste de Gitwe mu majyepfo abantu rero navuga yuko ariho nigiye gukira ibikomere nahuriye n'abagenzi banjye barokotse Jenoside bakuru bacu bari bararemye umuryango bitaherije nanjye nkujyamo mbona ko ari benshi banyuze mu bikomeye kurenza ibyo nanyuzemo niyemeza gukora uko mushoboye ngo mbitangire hari ibihembo bajyaga batanga ku ishuri ariko bakabiha umwana wagize amanota menshi nkiga cyane ngo nzabone bya bihembo kugira ngo nzabisangize abana babaga bambwiye yuko badashobora kubona amasabune n'ibindi leta y'ubumwe yaraturihiye turiga ariko ntabwo yabasha kwinjira mu mitima yacu ngo yumve ikirimo twaremye imiryango muri aherije nza kwisanga ndi papa w'umuryango ariko baza kungira n'umukuru w'imiryango yose ubwo nari nka sekuru wa benshi ndiga soza amashuri yisumbuye ye gusoza amashuri yisumbuye hari ibintu bitatu nakundaga kwiga cyane kuko mama yajyaga akunda kubimbwira nkakunda gukina umupira kuko byatumaga numva nduhura umutwe wanjye anakunda gusenga ibintu byaramfashije cyane noneho muri koleje yo baranabitwigishaga by'umwihariko aje gutsinda njya muri kiste naho biba nka gutyo ayirije yari hari ariko noneho tukajyana mu buyobozi busanzwe bw'abanyeshuri uko n'ubwo bushobozi twari tubufite nihuse nyuma naje gushaka mudamu wanjye ari hariya dufite abana babiri ariko ngahora nibaza bwa butumwa mama yambwiraga ba barumuna banjye n'ibandi abambere nabafashe ko ari babandi muri aherije ariko tuza gufata icyemezo gikomeye cyo gusubira ahari iwacu hahandi nababwiye kwa gatete ariko mbere yaho twagiye tunyura mu bintu byinshi reka mbabwire icy'Inkotanyi zakoze ikiziguro mbere yuko nsoza kiziguro muri wa mwobo batayemo abantu uruzura abandi barasaguka babarambararaho ngaho nyine kuri kiriziya abahazi barahazi ku itariki 16 z'ukwa kane Inkotanyi nibwo zageze ikiziguro zizi ngo ziri imbere ngo zigiye kurokora abantu ahubwo abantu bari batangiye kunuka kuko bari babishe ku itariki 11
bafashe umugozi bashora muri wa mwobo hari umuntu arababwiye ko harimo abantu bagihumeka kubera ko baragutwaraga watinya ko baza kugutema ukijugunyamo abantu benshi bijugunyemo bakuramo umwe bakuramo babiri kugeza bakwiyemo abantu 11 iyo tuvuga nk'inkotanyira n'ubuzima tuba tuvuga bimeze nk'ibyo ndimo kubabwira ugasiga abantu batandatu muri bo baratuye hariya muri Gatsibo nuko nyuma rero ngarutse naje gushaka hamwe n'umugore wanjye dufata icyemezo cyo kujya gusubira ahandi muri Gatsibo kuko numvaga hari ikintu kimpamagara kuko hari ibintu bitatu nakuze nkunda nakundaga gusoma ibitabo by'ubuzima bwa Mandela bya Martin Luther King no kumva aya magambo mutubwira nyakubahwa Perezida wa Repubulika cyane cyane muri iki gihe cyo kwibuka hariya ni amagambo twigaga tukavanamo ibyacu aradutunga bagenzi banjye twabanye muri harije barabizi haje rero kumva ngomba gusubira hariya iwacu nsubirayo tubatangiza ikigo neza inzu nyamukuru yubatse ahandi hariya iwacu kigisha iby'ubuhinzi n'ubworozi ariko twateye intambwe dushyirayo n'ishuri noneho ry'incuke ariko harimo n'ibindi bikorwa by'imyuga icyo twashakaga ni ukugira ngo ba bantu baruzwe urwango na Gatete tubaturi neza nk'iyo mwarimu aradukwigishije nyakubahwa Perezida wa Repubulika twarabikoze birakunda uyu munsi abari interamwete abari interahamwe n'abana babo bakorana n'abacitse ku icumu natwe mu mutima tukumva turanezerewe ntabwo byose twabigeraho ngo tubyifuza ko ari bisaba ubushobozi ariko ubu twatangira no kubaka ishuri rito ry'incuke turarirangije ariko dufite umugambi wo kuzakomeza tukubaka iry'incuke tukubaka primaire tukubaka na secondaire nibura tukavuga ngo abarokotse ingengabitekerezo ya Gatete abo bakiri batoya bakuriye muri leta nziza y'ubumwe bw'abanyarwanda babashe nabo kubona ikintu cyiza ku musozi wabo bakure barota ibyiza atari ibyo bavoma mu babyeyi babo kansoze nshimira nshimira leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ahari kubivuga muraza kugira ngo nta magambo kuko turayishima byinshi ariko kudufata mukatujyana kwiganya kuba wa Perezida wa Repubulika mwarakoze cyane ese ubutwari kuba tumeze gute iyo tutabasha gusubira ku ishuri kubakira ababyeyi bacu mama Fega ndamubona nibura bakagira aho bakinga umusaya n'ibindi byiza mwadukoreye kiziguro ndi Perezida wibuka mu Karere ka Gatsibo mwaka ushize ba bantu batawe muri wa mwobo twabakuyemo nyakuba Perezida wa Repubulika turagenda tugera mu ndiba ya wa mwobo dusanga ufite metero 25 z'ubujyakuzimu umuzenguruko wa metero 6 ariko mu ndiba uragutse cyane duteranyije twabonye kushaka ko ufite nka metero zigera muri 35 cyo tubashimira gikomeye nirira rwibutsa mwatwubakiye nibura ababyeyi bacu baruhukiye ahantu heza munsi umwe nimubona umwanya muzahanyure kugira ngo ntange ubutumwa bwa mbere kugira ngo nshimire ababyeyi batwitangiye leta yatwishyuriraga ariko tugagomba kugira naho dutaha cyane cyane mu biruhuko wasangaga umubyeyi umwe afite abana 10 cyangwa barenga mwarakoze ababyeyi mwatwitangiye nshimire bagenzi banjye burungano ndababonamo hano bamwe kuba namwe mwarumviye leta mukumvira nabo ababyeyi nubwo batarabanye by'umubiri mugasubira kwiga uyu munsi mukamuri mu nshingano nabyo turabishima bashima leta y'u Rwanda mu buryo bwagutse cyane icyambere kuba tugenda turi amahoro cyakabiri kuba hariho gahunda ifatika yo kurwanya ingengabitekerezo ya genocide cyagatatu kuba twese twisanga mu bikorwa by'iterambere ariko igikomeye muri byo nyakubahwa nuko mutwigisha ubumwe turagushyigikiye impano yonyine abacitse ku icumu dufite dushobora gutanga hejuru y'ibyo byose mwadukoreye nuko babariranya kuba Perezida wa Repubulika ngiye ku giti cyanjye narabikoze kandi nzi na benshi bandi babikoze reka ne kurambirana mbashimire ubwitange mukorana
shimire n'abanyarwanda kuba babasha kwakira ubutumwa bwiza mu bigishanye kwa Perezida wa Repubulika kandi nkomeze abacitse ku icumu aho ariho bose ari abari hano n'abatwumva babwire ngo twibuke twiyubaka kandi ejo heza haraharanirwa murakoze. Hambere hisi politiki n'imiyoborere j'aime souvent dire la vérité et pour moi toute vérité est bonne à dire. Intambara z'urudaca, le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes. Une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi ugwamumare no kurindimuka kw'ingoma impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere. Niyo makuru musangizwa ku rubuga Hambere Hisi. Yes we can. Ibiganiro mutegurirwa na Tuyishime Jean d'Office.